Ndi kujya kubona abantu banakubise rokete mu icundura. Rokete? Rokete ni iki hajya? Ngo ni igisasu. Dore natwe twaje gushaka uturyo muri iyi resitora, ariko Ese ubu DJ aho ngaho nk'umupura buba uhagaze angahe ku kiro? Ra mbwira. None se ubwo ibyo bintu njye nabibwirwa n'iki ko ntarajya kubaza cyangwa ngendane n'umuntu? Wenda kuzi bro, ntabwo waba utarabajije ahantu baba bakorera ibyo bintu. Zimenye naba ngiye kubibaza no ibiki. Amasaha ya hano tesha atera umujinya mpaka njye nabajije abantu ba hano, none se ko n'ubundi iyo bukeye bwo bushya bwihuta mubigenza bite kugira ngo nyine muryame? Ati wishyiramo nyine ukavuga ati niba ari saa 3 ngiye guhita njya kuryama ntitaye ngo hari urumuri cyangwa ntabwo hari urumuri. Ubu noneho wowe urimo urabwerabwera, urimo uraguma ukanuye mpaka ubonye akantu kakijima gakubiza. Reka reka, nanjye banjyanye ngo gutembereza ngo imbwa zano zifite amategeko. Naragowe kabisa. Ibintu byo mu bakire byanjye byancanze kweli. Bro, cyakoze abantu muri kumwe bagucungire hafi, ntuzane bya bindi byawe by'ubujanjayi ngo ugiye ku ruhande. Reka reka reka, ntabwo ndi kubava imbere. Reka reka, mugende mbava imbere mbure. Reka bro, ndabagogera. Dore ubu tugiye gute, turagiye gutya, turatashye. Gateka nkwamagaye kangahe? Wikirirwa umpamagara ntacyo mpfana nawe ji. Ego ko se kugeze hanze ugahinduka. Bro, uri ntabwo najyaga numva umbwira ngo wowe tesha ngo uri inshuti yanjye mani, ngo ngo turi kumwe, ngo ninjye nawe, nkaba mbona ugeze hanze ibintu bikanga. Ntabwo byakunda, iyo umuntu ageze aha ngaha byanga byakunda agomba guhindukamo. Ako shana ese ubwo ya foto yanjye we, fotoresha fone yawe ya foto. Mwana muri kurya nanjye nkumva ndashonje. Kanabanye. Ngiye kurya noneho. Shatesha ngiye ngo kuri regime wamuhaye, ngiye kwicwa n'inzara. Dore buri nguni. Buri buri buri. Wa wa foto ya foto ya nka ya foto. Umukandazuki ntabwo ari nimero yo y'Inyarugenge. Fotorera hariya, sinzi ahantu wamufotoreye. Buriyani ntabwo ari gufata nimero z'i Kigali. Wamuhamagaye. Aravuga ati reka. Se DJ kuki utari kwita abandi bana bo mu Rwanda? Yamamagaye hehe? Yamamagaye ryari? Nimero z'i Kigali ubu yamborotse, ubu tuvugana nta nubwo ndi kubona statistics. Ngo namwanduze ibintu by'inyarugenge. Ese burika utuye aho ngaho ni iwanyu cyangwa wagiye gusura abantu? Hano ni iwacu. Ko mwaba muri abakirera? Ase boro, ninde wakubwiye ko ngiye banyita buri kantu warenze uruhombero? DJ ako ni agace uri kunywa? Nashakaga. Ako ni agace uri kunywa? Ndimo ndanywa niba ari Jye namubwiye ngo anzanire urubura ndebe ukuntu ruba rusa. Ntabwo bari mu gihe cy'urubura, ariko cy'urubura hano. Ntabwo muba muzi amasaha, ntabwo muba muzi akuntu ibintu bigiye bitandukanye. None se ngaho ko yavuze ngo bwanze kwira, ubwo barisanganye 3:17 z'ijoro. Aho ni 3:00 z'ijoro. Allahu Akbar. Ariko se buri kantu ameze nk'utaragera na za Uganda naho baturusha isaha imwe. None reka nkubwire ikintu gisekeje. Ngo n'igihe yari kuzajya mu Bugande byamubayeho urabizi. Ibyo bintu wibivuga amabere, umva ukuntu ibintu bimeze. Uzi ko njyewe nari narenga umupaka w'u Rwanda njyewe. Ntabwo urahurenga nyine kandi nisa mbibona. Ni ukuri kwibara sinarenga umupaka w'u Rwanda. Ikibazo ibintu uza nshaka ni iriya. Screen live Nigeze yanjye nigeze yanjye. kujya i Gisenyi. Nigeze kujya i Gisenyi. Barangije barambwira ngo iyo uri hariya ngo hariya ngo ni kuri bariyeri ngo hariya hirya ngo ni muri Kongo. Ndababwira ati mwinyereka aho hantu ho yewe we yewe Wigendere. we. None se ubu uri kumva ufite iterambere bwoko ki utaranagera na za Kampala koko? None se ndagera za Kampala, The Ben se wari ugiye kunjyana bigapfa. Na Byapfishijwe opportunity muba n'iki? mwarabonye ko muba mwarazirengeshejwe. The Ben nari nzi ko ari ugiye Byapfishijwe kunjyana n'iki? Ngo byishwe n'iki sera byishwe? Ku munsi wo kugenda Wagiye The se ubwo Ben noneho ntabwo yari tukajya ari gutahira kwitaba rimwe. telefone. Eh? Ahantu tugiye kwibona ntabwo bakemera ko bashobora kutemera ko None se twinjiza he. bro, No, urumva tubanze umuntu wari twigeze mu rugo tubone kugenda. uri kwitaba bro. Ariko aho kuyinywaho harahari. Ya, ngo mu mutwe ngo hari harimo ibintu byinshi cyane niko abantu bamuri hafi baba bari kuvuga. Nyine urumva umuntu ufite igitaramo nk'ejo urumva yakwita ibintu aba afite ni byinshi. Rero ka pasiporo kanjye nari ngafite hano nzi ko Management yiwe kagendamo. se biri gukora iki kuki itamwitabira? Ngo umuntu wa mbere wahamagaye management ikamwitaba yari ari Nyabugogo avuga ati "Mu kavatiri mfite ayo nimunshyiremo ama essence nigendere uwumve." Management se ntacyo yabikozeho. Abajeniseriye ngo bashatse aga private bageze Nyabugogo ngo bahamagara muyobo ngo muyobo ngo mudushyiremo aka essence. Ariko nyine bakabashyiriye. Ubanza baragashyizemo. Dj, iryo ni Njyewe irindazi. Aho bora habibira ha. Bari kuwumva. Ni Wapi mani ikirayi. Hariya nta biraha bihaba. Ni ikirayi. Uwo ni Shafi. Ariko Shafi sha igihugu yaragifashe ndagaseko n'abakigenda bafitemo amadeni. Uyu nguyu uriya muniga afite chérie w'umuzungu mwana. Wagira ngo afitemo share. Igo mani. Afite chérie w'umuzungu mwana yarapfuye amusigira Ave imitungo nka zamwereke. semuhungu iyo Ako ndayijyaga aho gakobwa ngaho se se. Karyamye aho ngaho karashaka iki? Ye abantu bo mu mahanga ko mwagowe abazimu babaryamisha ku muhanda bakagenda. Uwo mugore uryamye aho ngaho se wagira ngo ni umunyabibazo yabaye. Yakoze abamana ibibazo biragwira. Yambaye n'akajipo k'akanifu urebeye inyuma wabona ikariso. Abikoze mu bintu buri ni Ariko DJ, buramukoze. Uri ikigoryi bro, uri burari ikigoryi. Kumukora mu nakubwiye umurebeye inyuma wabona umusi wa gege. Mani ariko hano hari abantu benshi bari kunsaba request muri gushaka kuza kubaza iki? Nabashyiraho bose se uko ari 15? Ngura mbese hari iyindi show afite cyangwa arimo aririra umunyenga mu Buganda nako mu Ariko ibyo iki bihugu ngiki by'abazungu. Mu Bugande ariko wa mana we mana ndongeje imbere y'amaso yawe. Mufite kuwa gatanu kuwa gatandatu i Paris. DJ, mu bintu usengere buri kantu nawe arebe ko yarenga n'agapaka na kamwe wa muntu. Twa turi kubiganira ariko numvisha ari ukugurisha isaha. Turashaka gusohokana Brian. Brian, kuki udafata abantu bari aho ngaho ngo bagusohokane? Njye namubwiye Buriyane. Abantu bari ahangaha se bashaka kunsohokana hehe? Ndabizi se ko bari kubyandika hano ngo barashaka gusohokana, bro. Wahura n'abari aho ngaho mani ukabasura. Umva buri. Ikibazo mani, ngiye kujyana n'abantu Buri. ntazi nyine, biramvuna tu. Buri. Nibazajya baguha Yo. ikintu cyo kurya, uzajya ubabwira Umva. babanze bakiryeho, nibaguha icyo kunywa ubabwire babanze bakinyweho. Tesha wa mahero, reka mbwire buri. Umva buri. Bombo. Shari Bombo. ndetse Bombo. na Risha. kaswe. Risha risha, yembe yembe. Umva. Siko. Buri. Jale na kaswe. Wacecetse Tesha, nkibariza buri. Umva buri. Ariko nkucari Nta imbere muraho mani. uceceka. Kigikerira. Nese nicara inyuma gute? Nicara imbere ahubwo Buri. No. Ngaho wandemeye umukecuru wakutse amenyo mwana akanyishitingira ngiye comedy ko YouTube amakuru yabuze. Arahari. Ariko se ndamenya inshuti yanjye kuva igeze mu bubiri byari bw'ikirya, ndamenya bimeze. Noneho sha, ntabwo uzi ibintu byambayeho, Tesha. Bimbwire, chérie. Nyine urumva, ejo naravuze nyine ngo ngiye kujya kuri régime, uri kumva? Oya, ntabwo twebwe Ntabwo ntabwo nzongera. Njye live yanjye ijya ibagwaho, chérie. Ntabwo tujya tubaga kuri live, mujye mujya kubaga ku yandi ma live. Iyi live nta mibago iriho, ntacyo mfataho. Izi ngegera. Njye ntabwo njya mbaga mu izina rya Yesu. Mujye mugenda abandi mubagane n'abandi bantu bafite uko Wabuze babaga iki mana? n'igihe babibuze. Z'imodoka. Buretse ndebe. Utari imbere ntiyaka. Narutsinde kwa kundi munsi ari urwanjye. None se ubwo ngubwo mani, rero ubwo ngubwo mba ndavuze ngo ngiye kujya kuri régime, ngo ntabwo nzongera kurya. None mani, inzara iranyishe paka mu kanya, nta nubwo nari ndi no guhumeka, numvaga n'amagambo atari make cyane. None se birangiye wongeye uriye mwa? Birangiye bamaye inkoko, ariko mana we, nawe nshaka. Yehehe! Ra ndakubona ntayo ushaka, anyway. Ari Maze kurya kurya ebyiri. Ari kurya Ariko sha, ari iyo umuntu kurya ageze mu kindi amandazi gihugu nk'urukwavu arahebesha rurya kabisa. Kimari. Ari kurya amandazi nk'urukwavu rurya kimari. Reka reka, ari N'amandazi kurya ari ahangaha inkoko. wa musazi. Iriya ni inkoko imeze nk'irindazi ku munwa. Niba ari uko tutagiye mu Burayi, mutangiye kutubeshya. Bayita Ndakumenyesha ko chicken ahangaha ari wrap. Nyamirambo. Iyo si yari, icyo si ikibenye uri gutanga. Bayita chicken wrap. Ari gutamira Ariko icyo Umva ngo jyaho DJ we. Nzaba ndwubaka. DJ we. Ngo jyaho bita mampongo, niba ari We. mampongo, niba ari mantongo, hehe. Matonge. Mantongo, mantongo. Matonge. Uko Matonge. umukuru namubwiye ngo Matonge. mubwire. Matonge hari munsi ya Biryogo. Ko mbona se aho ngaho wagira ngo ni kwa, aho ngaho uri wagira ngo ni kwa Nayinzira. Ariko sha DJ we, umukwini amaze kuvugana n'abantu bo kuri ambasade. Wagira ngo hano ibintu ngo bindi ni kwa bidakwiye. Nayinzira. Uno Ndagushinyitse. Ngo uri kuhimana. DJ. Cyangwa n'umuhanda wo kuri Umukwini sitade. mu kanya yari ari kuvugana n'abantu bo muri ambasade, numva bari kumuha izindi viza, ubu noneho sinzi aho agiye kwerekeza. Queen wuhe? My queen. My queen. Ubwo niba utazi umukwini muri Kigali, reka nkwihorere. Ngo yari arimo aravugana n'abantu bo muri, ngo ashaka kujya hese noneho ra. Numvishe, ntabwo nzi ibintu bavugaga, babivugaga mu Cyongereza no mu kindi kirimi. Ikihe kirimi si uwo nguwo, ko nta kindi kirimi avuga? Yari ari kuvuga ikihe kirimi kindi? Icyongereza Ari hageze kuvuga ururimi rumwe kuvuga n'urundi. Avuze ngo avuga ururimi Ngo rumwe na ngo ni uvuga ururimi rumwe ngenge. Bro. Ariko Tesha, ngenda kumenyesha ko abantu ba hano kugira ngo bishyiremo amahoro baryame, ejo bazajye mu kazi, arifata akavuga ati ngewe saa 3 zirageze, ngiye kwiryamira, ntitaye ku kuba habona cyangwa hatabona, bro. Ako Hakora mani hakora hari. gutya kugera saa 6 Ubu z'ijoro. tuvugana ngo muri saa 5 z'ijoro aho ngaho. Oyaha ni saa 3:27. Ndagapfusha rutwagana najya nirirwa nikinira agapira. None se urakina ukagera aho ngaho? Ubu icyana cy'aho ngaho gicika iwabo kigiye kuzerera, kikaza saa 7 z'ijoro ari ku manywa baryamye. DJ, ngo uzasura Pamela wa Debeni. Sa ari hehe? Sa ari hehe? Ari pa. Ari i Paris. Ubu se ko iwacu ari igihe twajyaga hanze bakaduhanisha Uzamuvugishe kurara umubaze ahantu kurara ari mu mu kahuza. Ko ari igihe iwacu Ngo kera ngo mwajyaga hanze baduha bakabahanisha kurara he? Bakaduhanisha kurara mu kizima, bakaturaza hanze ari nijoro. Aho ngaho umwana wa mukanga umubwira ngo ngo subira aho uvuye, agahita yongera akajya kwigirira agapira, ukamutegereza ukabuburana. Shu munzanire, umva shu, umva munzanire wa mupira wanjye w'imbeho. Tugiye kugenda mujye guhita mugaruka. Cyakoze mana, Cyana- nongeye gushimira, Oya, none se wa mugabo. nongeye gushimira leta yagiye ijyana Abanyarwanda mu bihugu bitandukanye. Icyana bagikangishaga ko kiri burare hanze, aho ngaho wamuraza hanze saa tatu haba kiri ku manywa, waba umuhannye se? Reka hano haba hakiri ku manywa, ntacyo waba ukoze. Ubwo ijoro baritegereje nka sangahe ubwo? Hano bwira neza, bigenda bitandukana, ariko nka nijoro bwije saa saba. Ako ga. Umva nijoro bwije saa saba, uyu munsi bushobora kwira saa sita, ariko mani ubu ngubu si ubona ko izuba ryagiye mu kanya nka saa yine n'igice rirahita ryongera rigaruka. Izuba bro, izuba mana yanjye. Iri Amasaha rya odi rya danje ritwika, izuba riratwika man. Aho ngaho bucya saa cyenda. Reka bucya nk'uko ahandi hose bucya, ariko nyine sha ntiwahara kabiri. Buriyane ngatangiye kutubeshya kubera tutayibereye, hari umuntu ubyanditse. Oya sheri, oya na oya tesha, ntago nese urumva nakubeshya. Uri kubeshya ngo bwira saa saba. None umva nkubwire Shafi, si bigera saa sita hakibona. Aba bantu rero batuye za Matonge batangiye kwigira nk'abamani aho za Matonge. Aba bantu batuye mu Bubiligi ntibakazaze baza kubabeshya. Uze amakaritsiye baba babamo yamukubite yamudunze. None se Ahantu rero bwira mu twumva makaritsiye ndabaga meza bakubise. n'amabi, amabi bugacya bucya mu makaritsiye maba meza bukira. Ayo mu babi, ayo mu, ayo amakaritsiye mabi y'ubanza butajya bunira cyangwa ngo buke nabwo basimbaza. Aho Nyarutarama y'aho ngaho, Nyarutarama y'aho ngaho se yitwa ngo iki? Nyarutarama y'aho bayita Waterloo. Ra. Ndakubona. Mana agacano abantu barenda kukanduza ngo ni Nde. hari abantu bari kunshyuha ngumva ngo va muri ibyo bintu urimo ngutahe ngutahe ngugende ngutahe. Ego yewe. Mane abara bamamagara mu gitondo saa 10 za mu gitondo bro, abara ntago mba nakabyutse. Agahita ambwira ngo tesha ngo ndi kukwitaho ngo komeza umererwe neza ngo narungu uzagira saa 10 za umuranira wanjye ubundi abaranga ntabaho. Nge YouTube nsa n'uwayiretse nta matika agisohoka ndagasa. Abavuna muheto banze kurwana. Wamba bari bikareka gusetsa amana. Banze kurwana ngo nsakuze. Baga baga baga. Ndabaga iki se shabwa? Ariko ngo cya kiganiro ntuza yaragisibye. Reka kiriho. Aneti yaragisibye. Kiriho, sinzi ahantu nabibonye Shakira bivuga ndavuga ngo inkuru irabonetse. Ndebye nsanga nibwo kikijyaho ubwo kimaze kugira 400,000. Ye baba we rahira mani ako cyokoza mani itikurira rebwa mana we. None nge ndikumva none haka ngaka nako mwarekuye. Ndikumva neti yakongera akamufunguza, kongera akamufunga tukabona amakuru. Sebuno buri ngusi uri kunywa agakoma ukaba bagashyize ku isahani ngo tugire ngo ni ibintu by'abakire. Nagashyize mu itasi ya yindi iriho amazina ya amafoto yanjye. Ikayonza abantu bari kunywa igikoma ngo imihini iri kuvuza ubu. Maze kumara ubukombe butatu. Umunyarwanda yarakajwe n'icyo wa mwana we ngo umugabo maze kumara ubukombe butatu bw'igikoma. Ubukombe butatu bw'igikoma. Ngo ahantu bari ngo biri kugenda gute mani ngo Ikayonza ngo umugabo uri kunywa igikoma umuhini uri muri ku mutwe gutya barimo barabakubita. Umugabo wese unyweye igikoma ari gukubitwa umufiririzo. Oya mani, Ngo bari nu kubahora iki se? Ngo nugerageze ngo nugerageze Ndagutegereje ngo uze tuzajye i Kayonza tujye kubaza impamvu abagabo bahuye banyweye igikoma. Ngo nugerageze Ayiwe. kubyibuha, ngo nugerageze kubyibuha baravuga ati umuntu ntabwo yabyibuha atanywa igikoma, ngo bakamurasa mwinshi mwinshi cyane. Oya mani, Tesha, uri kunywa inzoga? Oya, ndimo ndanywa igikoma nanjye. Gusa ntabwo uri kubibona ko ari inzoga. Oya, ntabwo, kubera ukuntu izo mvuna muheto waje. Ariko Tesha, njye ko comment zampagararanye, mwe muri kuzibona? Yego mani, ngende kuzibona, ariko sha mani, ngiye Instagram n'iki kintu nyangira Ngo Tesha, kugera ngo aho ngaho wazatubwiye bikiza ngo nabi. Kuri minisita. Ariko mani, umva bari ukuntu bambwiye, umva ukuntu abari bajya bandika mu ma comment ngo uzatuzanira Ivan Icyomoro. Ariko ye. None hari uwanditse none ngo Tesha, ngo muzatuzanire ngo minisita wa youth muri Uganda. Komeza inzira watangiye. Abaranda bakunda Nicika intege. Mukigeramo kabisa. Abumva natwe babumva tugera yerega mu kizuru. None se Shafi, ubwo ngubwo. Mani, ubwo si yo boro ngenda yifata gutya. Ima nyine. Wafashe se ukaba ungiriyeho nkaba nyine abuganiriza abara wabasize. Ahaha, nzakubwira iby'uwo mu minsi. Ngo ni Gilbert. Uwe mu Songo. minsi. Uwo mu minsi 2023. Uwuhe? Karimiya. Karimpinya. Ariko se noneho yakoze iki? Karimpinya se ngo yaba yakoze iki, ko Karimpinya yihorera yagiye kwitwarira amamodoka? Ko yitwarira Oya, apana. Amamodoka. Apana uritwara amamodoka. Uwuhe? Ni uwundi wa Uganda, Miss Popularity. Ahubwo hari umumere wa Uganda ngo nawe ngo bafashe ibintu by'imiswagege ngo agiye kwiyamamaza ngo bayishyira kuri screen. Ariko mani, wagiye umbabarira. Ariko namwitegereje mbona afite imbwa y'umuzutu, umuntu wamukoreye buriya bugome ni umugome. Mani, urebye nk'abantu barekwestinze kuza live nese ubu hari ukuntu nabashyiraho bose uko ari nka tarani. Ntago Instagram ntijya irenza bane. Ntibihangane rero. Instagram ntijya irenza bane. Ngo Tesha, duhe ibiganiro DJ azaze. Ntabwo nabishobora chérie, kamera irahari n'umufotogarafe, byose birahari ariko. Ahubwo mwabaye mubimpaye nkaba ko ngiye gushaka kuri Ntabwo Facebook nabishobora. nshyiraho amakuru yabuze. Ngiye gushaka content y'ubugambo nzajya nshyiraho amakuru yabuze, kuko narebye nsanga abantu batarwanye nahita mva mu kazi. Ako DJ utangiye kubura network, bro. Oya, nta network nabuze. Kandi byongeye bikagira kwa kundi biri kwirodinga natari kukubona. Harimo akazi. Kamveho nongere nsubireho. Ngo si ibyo urabikora kugeza ryari? Njye nanjye comment ntazo ndi kubona. Nawe vaho nongere ngusubize. Sawa. DJ, ngavaho rero wongere requesting.